nigeze nsengera ko nabona umuntu mpamagara nari mfite telefoni ishiramo umuriro ari ukumva radio no gucana gatoroshi none bamamagaye karindwi mu kiganiro oya no mu rusengero nasengeraga negeraga umuntu agakikirisha koje kavuga ati nasohoka umuntu akamubwira ngo yese ashimwe mu rugo ari kumva ko nta kintu cy'abandi njyanye amanuka gutye rero ibyo byari imibabaro nabo ntago banyangaga kamuyidutinza mwe muhaguruke nge ndabyibutse basohora mu nzu nyihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru ibirebe nigeze nkodesha hano urumva nkodesha inzu y'icyumba na salo neneho tuwarete ifatanye n'icyumba niyo wagura imbuma z'ibihumbi cumi ntago umwuka wari kuhindura none ndebera nukurikwe none naje namubwira ati pasta twagiye tugakora jingo ntabwo yarayize tukajya no kuri radiyo umucyo noneho tukabahereza tukashaka tukanga uduca uduceri duto tugakora igitaramo n'ukizwe ni nanjye wayivuze yivuga ariko gatubya wibuga yitangire wa mukozi w'imana Pasteur Théogène yabategu igiterane cyiswe inzahuke reka tubasuhuze bakunzi ba Yego TV Show twizere ko mumeze neza mu cyose zitandukanye muherereyemo kuva iburengerazuba amajyepfo iburasirazuba amajyaruguru n'umujyi wa Kigali ndetse namwe mudukurikiye muri hanze y'u Rwanda ya gahunda tumaze iminsi twaratangiye yo ku blessing cyangwa se guha umugisha ibikorwa by'umuntu ibikorwa by'abantu bagenzi bacu uyu munsi rero turi kumwe n'abamenya bamenya nawe buriya benshi wenda bamuzi inshuti ze barabizi ko agira umutima wo gufasha kandi agira umutima wo kureba umuntu runaka ufite ikintu amaze gutangira akavuga ati reka ngire umugisha ndambikaho nanjye reka ndambikaho umugisha kuri business ye uyu munsi rero duhagurutse mu mujyi wa Kigali twerekeje ni hariya ni muri Ntarabana mu karere ka Rulindo hariya ni umurenge wa Jabana cyangwa Jabana ni muri turacyari muri Kigali turi muri Rulindo muri ubwo nose ari mu Rwanda bora turaza kubireba pasta araza kubitubwira neza hanyuma rero tugiye gukora surprise Pasteur Théogène abantu benshi nabonye bakunda no kunyandikira bamwira bati tuzadushakire Pasteur Théogène atubwire ubuzima bwe ukuntu yavuye ku muhanda ariko naje kugenzura ibiganiro hafi ya byose yakoze nsanga yarabivuze ndavuga nti buriya niduhura Imana ifite uburyo izaduhuza ifite n'uburyo tuzaganiramo kandi hanyuma tuve mu mujyi wa Kigali tugiye aho yubatse bamenya yaramuganirije ngabona n'ibiganiro yagiye akora amenya ko inzu ye itaruzura ariko hari utuntu tumwe na tumwe tuburamo yumva bimwe mu byo yasabye rero muri mu byo yasabye harimo ibyo bamenya amuzaniye reka tuguhe ikaze unatubwire umutima igitekerezo cyaturutse ndetse na bimwe mu byo umuzaniye abakurikiye ya Go TV Show mbanje kubasuhuza amazina murayazi ni bamenya na Jam Toto kutoka town ariko yanjye ababyeyi ni Benimana Ramadan niswe n'ababyeyi naje kwa Pasteur Théogène mu karere bita Northern ubwo ariko ne nta kinyarwanda nabonye ubwo nibaje akarere kitwa Northern Province urumva aho ngaho niho naje nkabona byanze bikunze muri Byumba gace ka Byumba ariho Pasteur Théogène yubatse nashoboye kuba yarabonye aho yaba kugira ngo aho acumbitse n'umugabo twabanye mu myaka yashize cyane abantu baranze nkikora mu mujyi ahantu bitaga kwa Mapendo kenshi bakundaga kumbona ndi kumwe na Theo yari akiri mu buzima bwo hasi bwo arakiva mu muhanda ariko atangiye ivuga butumwa niyo geza butumwa afite n'ibiterane bita inzahuke rero mu nzahuke najye ubwanye nari inzahuke kuko buri munsi afite ukuntu yazahutse bitewe n'ubuzima anyuzemo byinshi baraza kubikubwira ukuntu twagiye dukubita duca matana ariko navuze ati ko nabonye ibiganiro byinshi byo kumaca nagiye atandukanye avuga ko inzu ye itaruzura ariko Imana ishimwe nimo ndayireba ahantu iri imaze kugera aho yagera aho umuntu ashobora kuba yajyamo n'ubwo haburaho ibintu bikeya kuri uyu munsi rero njye namuzaniye ibiro yagagira indoto ze numvaga bivuga ngo ni ibintu ashaka kuzatunga mu nzu ye navuze ati ibintu ashaka kuzatunga mu nzu ye kuko ari umuntu twabanye wamukora surprise nkabimuzanira akabona ko ibintu byose bishoboka
hari imana urukundo rugaragara kandi none imana yatublessinze nako tujya tubihakana imana ifite kubushobozi yaduhaye katangiye dufashe inshuti zacu ziri hafi noneho zishaka kuba zakabya indoto niho rero navuze ko mubakomozanira amatoilette yo mu nzu barayazi kirageye gavango numvisha vango arashaka kuzajya aticara kuri demarrage demarrage ne atwete icaraho nyine umeze kumwe kaja kuzajya bari muri parking ngice ariko aga toilette yo kayo umeze ngo meze nkuri kuri demarrage nyine wasutamye ubwirwaye sha matako birakugora kandi nabonye afite munana n'ukuntu yaravunitse narabitekereje ndagaba se kumusaza yavunitse buri toilette zigayicaramo neza ko nabonye sigagenda nk'umuniga noneho bonde cyara cyagagenda ngo yerekane ko yari umuniga ariko still ngo nabonye yarabaye umuniga noneho byemera amategeko ko yaravunitse gufuka asigagenda umuniga ranavuza turi umuniga wanje Pastor Théogène kenshi ngo mwita Pastor Winiga kuki ntamuze na toilette zo mu nzu nkamuza n'amasima yo kumufasha gushyira muzo toilette wende Imana inshoboje hari igihe nshobora kuzabana n'amakaro nkamuzanira wow kubizakunda ariko iyo nzu akayibamo ntabwo ari uko tugomba gutanga ibintu ko tubifite ariko kubyo dufite tugomba kubitangamo tugasangira kuko nimba yateye intambwe akubaka inzu cyane ntabwo ndayubaka yateye intambwe yantanze yubatse inzu rero mu bintu uko yabonye ubushobozi bwo kubaka inzu kana yisakara inzu nziza cyane nanjye nizo ndoto zanjye akostera amafaranga afite njye ntago yageza hariya ngo ayubake ariko kubyo mfite mfite utwo namushyiramo none ya ndoto z'akazi kabye nanjye akazansengera nanjye nkakabya indoto zanjye nimake namuzane blessing nabonye none nanjye mblessingire ku mana ibwire ko mu by'Imana yampaye namuhaye ho mana ngere kwikangaha urakoze cyane hari ijambo minister bampuriki amaze iminsi avuze ejo nitwaraganiriye aravuga ngo kuri bino bintu byo ku by'amadini aravuga ngo niyo naba mfite inshuti yange yo mu Islam ikantumira kwiraide cyangwa no mu bindi birori najyayo kubera ko mbere yuko naba ngiye kureba iyo nshuti yange yo mu Islam mbere na mbere ngiye kureba umunyarwanda ari nayo mpamvu mushaka kubaza kino kibazo Pastor Théogène hari yo numwa deperi wowe ukaba uri umuyisilamu iyo bondi ni iyihe bondi yo kuba waramubonye mu gihe abantu bibwiraga ko wari ukwiye wenda kublesinga cyangwa guha umugisha mugenzi wawe w'umuyisilamu ariko ukaba wahaye umugisha cyangwa ukaba ublesinze business cyangwa uno mushinga wa Pastor Théogène kandi mudahuje idini Muhammad intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaratubwiye ati mu byingisho nyinshi yagiye atanga ati mbere yo kujya ngo ufashe undi muri mu idini rimwe ufashe undi mutere mu idini rimwe umwereke urukundo ruturuka mu idini urimo kuko n'umutima wacu mu Bayisilamu uba mu gufasha cyane abatari mu idini wacu kuko abari mu idini wacu ni itegeko kubafasha ariko no kudafasha abari muri mu idini wacu ngo tugende cyo gufasha abandi bo hanze nibo tugomba gukurura tuba tubereka urukundo rwacu nanone nkongera nkagera logique zanjye nkabamenya nziti zanjye zidahuye n'iz'abandi buri muntu atanga ibitekerezo ku gice cye ntihazagira umuntu unyumva nabi amadini nyita kwasiteri zisize amabara atandukanye ifite n'amasilendere agiye atandukanye hari fostilendere hari na sixilendere rero buri muntu kano kanya muri kwasiteri ye izamucisha ahashoboka hose akazagera nyabugogo ubwo nyabugogo ni mu ijuru amadini ni kwasiteri kwasiteri ariyo uzagendamo ikagutobokeraho mu nzira ntuzagere nyabugogo cyangwa bakabagongera mu nzira bitewe n'umushoferi ugutwaye aha kujyanye ubwo umushoferi ni wa muyobozi w'idini muri twebwe yego ubwo rero kano kanya mfite umushoferi wanyu ntwaye muri kwasiteri y'abasilamu na Pastor Théogène afite n'inama ze nawe atwaye muri kwasiteri yo muri ADPR ubwo rero twese turi mu muhanda turimo turagenda tuzahurira twese nyabugogo ariho mu ijuru dushobora kuzahagera rimwe cyangwa ntitunahagere rimwe ntabwo tuzi ukuri kw'ibintu aho kuri icyo turi cyo nuko tuvuga ngo wa mushoferi nadutware neza atwigishe kubana n'abantu kuko Imana tubwira ngo kunda mugenzi we nk'uko yikunda ko Imana yatubwiye ko twe turemye mu ishusho Imana nk'uko isa nyine kenshi niba ndebye yagongoma kuhita mubonamo Imana ku Imana turemye mu ishusho y'Uwiteka rero kandi Imana ni urukundo stire kugira ngo nerekane Imana ko ihari ni uko nkwereka urukundo rero nicyo ngicyo mbwiye kuba mfasha Pastor Théogène ntabwo namufashe nagiye no muri ADPR hose afite ibiterane najyaga njyaho kumureba no mu giterane n'abantu benshi baranze muri zone abantu baranze zone tempo nabayemo ndi umubyinnyi nigisha no kubyina gakondo nabanye no namushyira amasamba bita Claire yari afite itorero bita Singiza
bose bari babyinaga ibintu by'Imana nabe mu torero ita challenge nabana b'abakristo baturutse amatora cyatandukanye bakoze torero ikomeye cyane goma kuzajya riramya rikana himbaza naribayemo ndu muririmbyi ukomeye nabatoza kuririmba kandi ririmba indirimbo z'Imana ariko nta yange nasoye ko nabafashaga kugira ngo bakore bya bintu byiza kuko nimba Imana kuko iririmberwa we kwirimbira nabi yirimbira neza koko nabaye muri zo nsengero zose nabaye mu Catholique urumva ko ahano narerewe bwa mbere bara kwa Catholique banjyaga banjyana gusenga prime nizemo ya mbere batujyana muri misaburi buri wakangaye kwa ngo twese urumva rero insengero yose nagenze nyuramo ariko icyo nabonye cyo ni urukundo rwo mu nsengero still menye kikujyanye n'imba ari Imana n'ose bose ko baje gusenga Imana muri makereka ngo nk'urugero ko Imana imbabare ko ngiye kubikambira nange kubishyira mu nzoga reka mbishye muri Fanta okay Fanta orange suyizi sibe rimwe isukari yego none se Fanta orange uyinywereye top chief undakayinywera kamegeni undakayinywera fushia si orange burimo uranywa tujye tubera nk'abayo tujye kunywa orange rero twe kwitaho twayinywereye menya ko Imana ihari uyisengera aho uri hose no muri gereza urahasengera kandi bakuziritse sanoze sosenga nose nagusenga Imana uri muri byaro meze nabi Imana mfasha mbyari y'umwana umujura ajya kukwiba kikubitura kutitafariye ariko yamagiye guterwa frati ya televiziyo guca mana afashe no frati ze guca mu kandi Imana ikamufasha frati gacamo ubwo nyine Imana yagufasha igacamo ariko ikongera kugufasha gufatwa kuyanga ibintu kubita isomo wajya muri Yesu ukongera gusenga mana mfasha mve mu bujura Imana ikagufasha kuva mu bujura ukongera ukaba umuntu nyamuntu rero niyo mpamvu niyo dusabye Imana maze iminsi irigisha abantu gusaba Imana usaba Imana upresize kandi ntushyireho limite mana ndashaka Barabbas nk'ubu ngo Imana narayisabye ibyumve wayisabye iki ngiye Barabbas narayisabye eh kandi abanje kumubita agasampo ka mbere k'imodoka ishobora kuzabyara Barabbas aho ngo ndavuga ati Mana ahangaha bimo biraza niyo mbwiye umuntu ngo hari umuryo gusa ngo Mana wazamuye ngo basi ngo kamodoka gashaje ngo niyo wakama ngo Mana nk'ipfira bari kayi gukoma wasabyishaje ipinika itivamo pa pa ubura bakabuvuyemo ukabura pfuye kuko amasengesho wasabye Imana yaraguhaye wabiye Imana iguye imodoka ishaje ngo urushaka kute wipi iyo tumenya gusaba iyo umenya gusaba ubwira Imana ngo nsaba none umubyara agiye kubyara kubise ari hande ababyeyi babyarira nigeze kwajya munsi umwe nyobye nigeze kujya muri CH kanya mu rwerere nkabizi sa nimba mwa menese nubaha ababyeyi Imana ibaho umugisha ababyeyi bose aho bari gose aba mama ubu ngunda nabemera ababyeyi ba mama baruta babagabo nge nibashaka bazankwita mama buya abagabo ariko ababyeyi ba mama nababonye bazi kwihangana umwihangana amezi 9 kongera kwihangana buri abo bare nabonye nafashe umwanya minota 10 naho amaze nari nitsimye bazi ko ndagakobwa nimo ndere kura ababyeyi bameze bikoraho yo Mana we ababyeyi bababaye tatu umuntu watwise amezi 9 akaba agize abantu babare none ubugize ahanga akakubyara kugubyana inshuro 3 enye akubyara umuntu w'umugabo kucyusuzugura uwo muntu kandi ikindi cyakabiri abana bakunda gupinganwa n'abamama ni experience ngiye kubaha yanyuma umuntu watwise amezi 9 akihangana akajya kugisa akihangana ujya gushwara nawe azaguha bwa bwihangane buhanye n'ibyo bintu ajya yihanganira azagutesha umutwe amezi yose kwashaka asanzwe azikwihanganira none uri no hanze ye aza gutesha umutwe amezi 9 yongeye nayo ibise wewe mugabo mugiye utabasha gusera n'umugore amezi angahe ngo bikunde mugabo atazoka kirukanka kuko umugore uri wamutesha umutwe afite experience yo kwihangana arakwihanganira gukome rababyene se mbona ko ari abantu asariyuti kwa mama bose aba mama nimba uzi kuri mama ufite ahantu rwose warabyaye cyangwa utanabyara uri umukobwa uzi kuzabyara asariyuti muri abantu b'abagabo rwose tubita abantu b'abagabo ko niyo meaning twabonye rwa bitubuje nsonye kwitanga n'abagabo muri abantu b'abagore nsonye no kwabonerana muri abantu b'abagore murakomeye murarenze urumva rero n'ubuzima byose reka rero twanzike dufate bimwe mu byo wazanye tubisohore mu modoka ubundi pastor nawe ibyo byose ari mu gipangu umwe imbere ndabona afite urupangu rwiza kuri kamera ya Janet Mutuza araza kubereka inzu ya Pastor Theogene inzu nziza cyane inzu iri mu rupangu inzu ubona ko ifitemo ngira ngo n'utundi twa next urashaka ko nabonye mu kiganiro ngo niko tuzabamo abahungu babiwe arahungu abana nabo bimpfubye ngo niko tuzabubakira ku ruhande bazajya babamo wow reka rero dufata ibyo twamuzaniye hanyuma twinjire iwe ibindi turabikomereza mu nzu cyangwa se mu rupangu umwe imbere murakoze cyane hanyuma rero bamenye agiye kutwereka bimwe mu byo yazaniye Pastor Theogene
nkuko nabikubwiye ngo niba ufite icyo ufite blessing mugenzi wawe ushobora blessing umushinga we ushobora ku blessing business ye muri gahunda twatangiye ku blessing abantu niyi ngiyi urabona ko bamenya turi kumwe nawe twazanye nawe kugira ngo tu blessing Pastor Theogene murabibona rero harimo dufuka dutatu rw'isima kagasima keza bita Simba yego agafata cyane akabamo matoilette abiri nago dushaka ko papa Pastor Theogene azongera kujya kuri demarrage ashaka azajya gukora parking iko yavunitse nakaguru ngibi rero mukanya tujye kumusura tumukubita aga surprise n'umuntu w'inzahuke turagira ngo rajye yicara pana kuza yicara ameze nkuri kuri demarrage nabwo nabonye agakora demarrage rugende meze ngo toilette bonanya nibaza n'uko njya kwita yaravunitse akaguru kose rero muri mu minsi byanze bikunze inzu ye nimara kuzura kamana n'ibindi bikoresho by'ibanze kurumvisha narwa saka ibintu byinshi ubundi none marasaba umuntu wamuhya ibirahure byo gufungamo ibindi akatajyamo ubwo nibaje na toilette zirimo nashaka zaba yesterday mimo ajye kuri parking abone nibirahure gusa inza yigemo azakomeza kuva tumugezeho byonyine uyu mugisha umugeneye uyu mugisha umuhaye nzi neza akabakunda yago TV show nabo ibyo birahure barahita babigura eh birahure babigure kugira ngo pastor umuyego utazamwica narangiza ahangaha kwa heri azajya yituma yicaye okay reka tumuhamagare hanyuma duhamagare nabaza kudufasha kugira ngo tubisohore ubwo nawe mukanya turaba tubonanye nawe ndimo ndanamubona kwanza hakurya hariya pastor mwagera hano nubwo mutazi icyo tubahishiye mugere hano ndimo n'uyu mugabo witwa bamenya umva rero ubu nkore dusede 20 ndakwishyura ngarutse akaba aragiye nkaba ndamukopya yashakanye ngo byaciyemo ngo nohereje n'umugore noneho ngo araza kwabwira kimwe cya kabiri madamu muri wakaza kuzitora izisigaye bakanyishyura bigenda bigenda ukoromora ni pasiteri w'iniga atiro pasta wujuza yezaga no muri no dufite afite bibiliya akanyamya ngo rongo ndigishwe murongo akabanza kankubita imirongo imwe mwa ka pasta uyu murongo niyo none umeze neza iyo ngo baraza kwemera abanza kamubwiriza mu studio akambya nkabyumva none ndabati pasta ariko ubundi yo rero urana kuri umuntu itangiye kumenyekana yari kwese giterane kiruhura none no cyaye kuri ADP ya kiruhura none naje namwe ateho pasta twagiye tugakora jingo ntago yarayize tukajya no kuri radio umucyo none tukabahereza tukashaka tukana ngo duceri duto tukakora igitano n'ukizwe kumara abapasiteri bose abikora ngo wape nta biceri mfite n'abati rero tugende ingenzi tumujama wanjye aradukorera turaze ngo twita ni limited dusanga bakinze hari ninjoro tutatujya kuri studio yabaga Cosmos y'umutipe ukora muri WhatsApp amwita gutera ndamwibajya hano ngaho house bank papirere tujya hari ninjoro ati pasa bwo tujya kuvuga rero
twandika ro script z'igiterane ni nange wayivuze yivuga ariko gatubye wibuga yitagire wa mukozi w'Imana Pastor Togene yabategwe igiterane cyiswe inzahuke aho tuzafasha abana b'imfubyi barenga ibihumbi n'ibihumbi tukabagaburira bishyura amashuri hanga kizabera adeperi kiruhura wera ku isaha y'isaha kumi ku isaha y'isaha kumi kwinjira n'ubuntu haza harimo amakorari harimo abapasiteri bagiye batandukanye nimuze mwihere umugisha nimuze mwihabwe muhabwe umugisha nimuze muhabwe umugisha uwiteka yabateguriye muri kumwe na Pastor Theogene evangeliste navuze pasiteri ngabazanyica none barangira ngo pasiteri ndikuye muri ADEPR noneho yahubwo na evangeliste warishyizeho ku gufu iyo bamwe yatubevuga Theogene gusa umukozi w'Imana ati ndavuga evangeliste kubera iki gusa ari mu mwaka 2019 none utuye muri 2022 nyabona naje primaire mu gato ndaje primaire shiza ndi muri secondaire ko nakoraga ndi muri secondaire umva mufitanye amateka mufitanye amateka ngiye gushyikiriza ino micro Pastor Theogene ubundi umwereke ibyo wamuzaniye mba mutima ze nawe akomeze kuzitubwira tuninjira mu rugo ya gusa sinabona uko mbivuga nabonye warabaye niga uravunitse tubiniga noneho sigaho genda hari igihe rishavura ryabonye ibintu Imana iri kunkorera navuga ati reka nze nkurangize umumotari arangonga anturutse inyuma akubitira ahangaha akubitira mu mavi urabona ko nababaye nangiritse byatangiye akaguruka aracyabyimye yari yakurangije Regine bagita ariko rero ubundi amagene nkanga bayita turawansi ni gine bagushyira hasi gusa ndishimye mbere yuko unyereka ibyo unzaniye gusa nshimishijwe no kubona yago ni nabwo bwa mbere mubonye rero kubageza ahangaha ebana ubuhanuzi buruzuye burapfundikiye kabisa amen amen niwe muntu wabonye utarigeze ukora nawe ikiganiro ndavuga ati byanze bikunze ngomba kubwira ni surprise Imana yari yarambikiye gatubifite mbere ni uko yago igini byamuteje ubundi ikamuhagarikira cana yuko imana ihabwa icyubahiro witeka yarakoze ikintu kuba cana yarayigaruye ikaba irimo irakorerwaho imirimo yo guhimbaza ndetse no gushima uwiteka niyo navuze ati ngomba kuzana yago ko nawe muri minsi ari mu mashimwe amashimwe agafatanya noneho tugashimya arimo ubundi se yari yarazaha yarabyemerana ejo bundi yari yazaha noneho byahatare ejo bundi yari yazaha turabanse yari yamuteye yari yamwatatse nta kintu gito turabanse yaguteye turabanse yaragushyize hasi yago reka mbwire ijambo ubundi kuganiriza abantu rivuga ngo Imana irazirikana ba bantu wagiye ugeraho ba bandi wagiye ufasha abantu bashobora kutazirikana ariko Imana yigira gute irazirikana uriya kuba ugarutse ku murongo si tekinike nyinshi si uko uzi numva ngo bandikira niba ari google niba ari iki uzi icyongereza ngo wisobanure oya ni Imana yazirikanye buriya hari ikintu kimwe wakoze muri byinshi gikora ku mutima w'Imana kimaze gukora ku mutima w'Imana irazirikana bati yago ntago takaza yazirikanye umuntu witwa Dawidi iramukurikirana reka nkomeze no mu rwabo rw'intare ungeze ariko buriya experience yago agomba gufata baranyenda umukozi w'Imana ariko wenda w'igice ariko ndagerageza mu gukorera Imana nubaha ngo ubone yago yaratangiye gufasha cyane kandi abizi utangiye gufasha turawansi igomba kugutera turawansi iraza igihe katari kwizingaho muri Bible mirongo ya mbere ibanza yavuga ati wizera umwana w'umuntu avumwe buriya rero Imana tuyabona urimo urafasha reka tubanze ngo experience yabo arabanza mukubita amastrike abanza aramubonerana nubaha ngo nubwo ubafasha banza ubamenye ubanza ubamenye ubungubu uri experience agiye kugira nibwo ubona atangiye YouTube ubu nibwo atangiye akazi na turawansi mwataka ariko hakomezwa n'ijambo rivuga ngo abayo irabazi iryo ryonyine
ngo neno yabace nk'imanzi mu biganze si nibyo gusa ngira nabahetse yaguburi mu mugongo w'Imana urumva rinde wakugera nawe nawe kabisa ho pastor this surprise isirashize parikingi yivuyeho eh ugiye kuri parikingi uve de marage noneho merutse guha Imana icyubahiro cy'amaboko n'amaguru ndavuga ati ni njye mu pasiteri yihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru abampugura barampugura ariko ndababwira ati nkiri imbobogo rwose njye inkonje ko ntawasanzeyo ngo andemere none ubu ngubu nibutse uwari imbobo kabaye pasiteri nibutse ko ari imbobo nanjye nshyiramo vitensi nibutse ko ari imbobo afite abana ngo nyihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru mu mpugure none se izi toilette zije wanjye toilette zije wawe wena ndaguha mimo ntago Imana yabyemeye amarangamutima yanjye nkunda gushima Imana aba ni ba bahungu bose tubana mu rugo bigire hino dupfukamire Imana aho barabizi twahujwe n'imiya ariko muzi uyu nguyu ndabona ntazahantu twize guhurira ni mu biganiro ujye mubona bya sinzi kabisa ndumva atari ubwa mbere mubonye narize kumunyura abantu ku muhanda wenda afata isura ye niba abanyempano bo kwatewe ukiwanje niba waragiyeyo uyu ni we arushinzwe ngo ICT ni we wabahaga ingoma mupfukame yidutinza mana ndagushimye ndi kumwe n'abasore banjye urazirikana mana mwe muhaguruke njye ndabyibutse basohora mu nzu nyihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru ubu ni ubwa kabiri mbikoze mana nibi ngubire ibirebe nigeze nkodesha hano urumva nkodesha inzu y'icyumba na salo noneho tuwarete ifatanye n'icyumba niyo wagura imbuma z'ibihumbi cumi ntabwo umwuka wari kuwuhindura none ndebera nukurekwe mana mureke aba ari njye uyiterura waravunitse akaguru kahise gake hari ibyo imana ikora ukayitukira niba hari naho wari uyijyanye zose ndazijyanye zose za zose ni izahe pastor zose ni mu minsi iri imbere nabonaga urimo uravuga ati icyo nkeneye ni ukuzajya nkora parikingi demaraje nkayivaho Imana igukwiye kuri demaraje nicaraho numva uko bimera yicaraho ariko menya ko itarafungurwa taza kubisoza bajene ba ko subwo bazishubije mu aba muri mu rwego bazishubije ntabwo bakwisubira ibi ni ibindi byesitarwaho ibyo ni toilette yose n'amasima yo kuzifungamo Abimana izafasha abandi bakuri icyo bazagufasha mu kuba bakora bigenda. Wenda byizeye abantu bakunda Yego TV show, pastor turaganana nabaze kutubwira utundi tuntu tubura. Kandi ndabizi ko tuza kuboneka. Ndabyizeye hamwe no kwizera. Ndabizi ko Imana hari kigiye gukora. Kuri kino kiganiro tugomba gushyira nimero ya Pastor Theogene. Hanyuma ndabizi ko azampamagara kambwa ati ngwino dushime Imana. Hari ibyo Imana yakoze ni muri ya gahunda yo kublessinga iby'abantu batangiye business zabo kublessinga no guha umugisha imishinga yabo ndashimira cyane bamenya turaza kumushimira bindi kabisa ariko reka mushimire cyane kuri uyu mutima ntabwo madamu ntagahari munyemere mbanze muhamagare mbere yuko dukomeza ibindi sibyo banze mbimubwira iby'Imana ikoze kuko ndamukunda madamu wanjye uramuzi twarababaranye ni yana ndamuzi kabisa karababaranye ni no pastor teje rafite madamu y'icyuki ndoro za mane ari icyuki bya tare kiri mutoye kiri umwana ariko bakaje burazaga mu mugi wa Claude bakavanwa ariko uriya mu pastor ko ntakana afite kiracyuki cyakigonde yate bari ukuri imana ndi imana ndakutana nari ishaje narababariye imihanda rero imana ntabwo ari kunkuzaho ngo isondeke Aje mani kwima decoration mu bukwe reka igwa mugore ufite decoration yicaye mu modoka uzimya amatare mu modoka ari hakabona cyakoze ibyo nkubwira nuko samuzi waramubonye inama y'ubinzo ehe tumusatsi wa natrele
telefone iba itewe ni idacamo mwese murare hanze nirwane hicemo ondushinzwe ICT ushinzwe ICT arara hanze ibyo nari ndimo kuvuga mvuga ngo ndashimira abamenya cyane kuri iki gikorwa igikorwa cy'urukundo mu gihe tukiri muri buno buzima ntabwo tuzi icyo ejo haduhishiye kandi nizeye neza ko abakunda Yago TV show abakurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi natwe tugiye kugira ikintu dukorera Pastor Theogene tugiye kubikora kana kamano kubikora n'umuntu wasize maga kweto ku mwana bino biragaragaza ko ngiye kubyara meno minsi eh wena nzatera ndasinana yabona atari kwifata ariko burarahita amamagara yego nibyo ndimo mbwira abantu bakunda Yago TV show ibyo ari byo byose aho mwantabaye ntago uyu munsi mwanyirengagize hari ijambo Pastor Theogene ambwiye kandi rikomeye cyane aravuga ngo Imana irazirikana kandi ibyo utanze buriya niyo ugize gukoreza amafaranga 5000 kuri mobile money y'umuntu hari aho ububikije kandi Imana irazirikana iryo jambo rirankomeje cyane kandi nzi neza ko hari igihe kizagera Imana ikazirikana imwe mu mirimo wakoze abantu batabona n'amaso yabo bakabona ibikorwa gusa kuko nk'ubu Pastor Theogene ari hano akabona mobile money y'10,000 niyo atamenye izina ryawe ntarimenye rwose nzi neza ko ubwe mu mutima arishima akavuga ngo uyu muntu wohereje amafaranga 10,000 umuhe umugisha uzamuzirikane uzamwibuke ari nayo mpamvu mvuga ngo abakunda Yago TV show Pastor araza kutubwira ibintu bibura ku nzu ye ndabyizeye ko tugiye kubikora hari ibyo ubona ukabura uko wifata ukifata gutya ukumva ntibivamo mubanze mubigeze mu nzu nibwo ndi byemere ko bije wanjye kuko hari abandi bari kubaka hano babanze babigeze mubanze mubigeze yego ndabizi ntiyakwisubira ariko abanze babigezeyo tugende mbiherekezo sima ntawe hayibasha kabisa bame gusa sinzi ukuntu nabivuga binkoze ku mutima cyane ariko birenze yarangwa madamu namara kumva inkuru biramurenga iramurenga Imana izirikana nibuka ijambo wambwiye dutangira iri YouTube channel muri kungira inama unyicaza muri biro yawe nkura muri salo nyinjiza muri biro yawe uranganiriza ubu rero nibwo nongeye kubona yuko tufitanye amateka akomeye nsanzwe mbizi ariko ibi byo birandenze byinshi bigomba gukora iyi ni imirimo y'Imana Imana yagiye ikoresha abantu kuva ku kibanza njya mbwira abantu ngo Imana izi ikibanza ikamenya n'igiheruka yari ibizi ko nawe uzakora uyu munsi aya mabati bayita Dimac umugabo ufite uruganda Nyacyonga mpite mbwira n'abantu bari kubaka uzajye Nyacyonga kuri urwo ruganda rw'amabati ubabwire ko ari Pasiteri ubohereje ukohereje ahita nagukaturira ni umuntu w'inshuti yanjye yanwerereye amafaranga ntabwo nuko mvuga ariko n'ubundi arenga miliyoni nta mukozi rero iyi miryango rekanga igina iyica abazima kabisa reka bari ufungura siwumva aho ni himwe kuri banki kabisa igihe narwaniye na yandi umuntu asunikanye ni nzavuga ati nawukuramo Imana ishimwe rero ahangaha niho mu rugo nibyo Imana inkoreye sinabona uko mbivuga kandi bizaba unyemereye twakwinjira ukayireba aho igeze nanjye reka mbanze nsabire umugisha abantu wenda batangije kino gikorwa cyo kuba bagufasha wenda naraguha ruzi ngo bizaba hebi bizagenda gute ariko ni ingufu z'Uwiteka mu ngufu z'Uwiteka Pastor ni umuntu dutandukanyije idini ariko duhuje imyemerere kuko twese twemera Imana imwe urumva rero yuko byanze bikunze Imana dusenga twifatanyije twese yumva byinshi bisabwa ngende umuntu basenze mbere nkibona bikorwa bitanga ati Imana izabafasha none Pastor bya bintu byo bizacamo birangire rero twashima Imana Uwiteka Imana ikomeye ku buntu wangiriye ku bwiza wampaye ku bw'amamare wangeneye ndetse no ku mishinga myinshi yange mana aho ngeze ubu ngubu ndagushimira ko YouTube channel yange yazamutse
abafite abantu barenga ibihumbi n'ibihumbi mana narakweretse nkizamura isengesho nasomye amasura agiye atandukanye muyonzi ndavuga ngo mana uzamfashe cano yange zigere izazamuka igera higera hose ntarakora shya n'umunsi n'umwe ngo ndimo ndahereza umuntu video mana warangfashije ndebye muri cano yange nsanga abantu barenga ibihumbi bakoze share ndetse wabakoreyemo mana ndagira ngo no rugo uruheshe ya wampaye uba sharing ku mugisha uba sharing ku bitekerezo umu sharing mu kuba yakumenya akakugandukira ndetse akanakumenya byimbitse witeka mana ikomeye urugo ruturemo ruturemo rukimeza kuba ataza kurubamo uruturemo barubayemo uzarutemo rusaziyemo ndetse uzarutemo mu gihe bazaba badahari hasigaye wenda abana gusa mana umugisha wampaye usesekaze no meno rugo abasore bari hano nawe mara zamuka ngiye bafite impano zitandukanye abandi barize bakeneye akazi mana mwe gitabo cyacyo kuzirikana abandi ku myanya ya mbere ubazirikanishe ubuntu bwe nakaboko kawe gatanga maze blessing zawe zibaseskareho mana nsenge n'abandi bose badukurikiye kano kanya bafite byifuzo byo mara gusenga kugira ngo barebe yuko bazabafasha mana warambureka akaboko kawe kimuhwe nabo ubafashe kino kigano kizaba cy'umugisha kuri Theo kizabe impinduka kizamufashe kumwe bikoresho bitaraboneka nange kuri bimwe mbonye byashobora kuba byamufasha kugira ngo inzu ayimukiremo uyu mukozi w'Imana azakorwe n'isoni azabe kuko nk'umukozi w'Imana ndabizi Imana ntago kurenga turi muri chambrette Imana mufasha turi hano kadature atunge anatuze turabigusabye kandi tukwizeye amen amen inyubako rero tukaba tuyisesekayemo hano ni muri salo irigaragaza ubundi inyubako z'aba boss zirigaragaza salo saramanje igikoni n'urugero gusohoka hanze inzu yose narimenye ntaraza kuyituramo ahangaha reka itiyobore hari hano hari icyumba cy'amasengesho tuzashyira na frati hariya n'abanyamasengesho bazajya baza bogeremo hano icyumba kindi bazajya bajya cya pasta Teogene kiri hariya akayata hajya n'ukwiyere kwa byagenze urumva cya pasta kiri hano ni icy'abana rubangwa icy'abana ngiki icya pasta na dushe bazabakoresha ngibi by'abana iki ngiki kizaba icy'umuhungu iki ngiki kibi cy'umukobwa n'abakobwa babiri n'abahungu babiri afite n'udufurati twabo bamwemere tuzamanika hano bajya basangira dushe ngo ariko mu cya pasta harimo dushe na toilette n'ikintu cyo kuryamamo bakita ngo iki ubundi ni cya jacuzzi ubundi nari nzi ko ikintu ngomba kuzana ubushobozi buba bukeya nzana turiye ariko nta kibazo hari umutwesitaramo hari ngo harimo ngayo nguko dore icyumba cya pasta ni iki ngiki nta nazashyira garderobe inzu yose ntago ayintemberezamo nanyanye gutemberejemo ana nenze ko ndi busobanure ndeke ya sigurusobanure yese oyo yabirangije idirishya waribonye naryo kuno rigenda se ikanga amagini isiraje ni ibintu bituma igini nubwo ridapfa ariko rirazezengera rirazezengera hari igihe ritana rikayo hari igihe turabansi ntizegere ikandagira hano turabansi ni igini ribi ndari sengesho mana sengesho ebana mana ifashe na Yago TV show nawe azagire umugore mwiza azagire amafaranga menshi hanyuma rero murabona ko inzu tumaze kuyitemberezwa hari ibyingenzi bindi bibura ariko hamwe no kwizera ntabwo Pastor Teogene yarazi ko azagura kintu kibanza ntabwo Pastor Teogene yarazi ko azaba mu nzu ifite urupango cyangwa urukuta rumeze kuriya rw'itafari rihiye nibuye rinini urabyumva ntabwo yarazi ko yazamura fondasiyo akagera naho inzu isakarwa ntabwo yarazi ko igihe kizagera bamenya akamuzanira sima na toilette zo mu nzu ibyo byose hamwe no kwizera hamwe no kumva ko Imana izirikana kandi Imana izabayo byaramukomeje kugeza magingo yangaya imba mutima zawe nizihe mva mutima kuzisobanura biragoye kuko bituma mpera mpera afite umuryango nyuma yo kubura umuryango nisanga ku muhanda nyuma yo kubwirwa amagambo merutse kubwira abantu ngo hari igihe umuntu agukubita umujugujugu w'ijambo uretse no kugusekurukana kwinjira ishobora byose niyikomora igikomere wakubiswe cy'umujugujugu w'ijambo ndabyibuka bajyaga basanga Shangazi mushiki ko mfite mushiki wa papa wasigaye
mfite mushiki wa papa wasigaye aba mu karere ka Kamonyi hari rukoma bakamubwira ngo imfura zarashize ntacyo wasigaranye zarapfuye ntacyo wasigaranye babagari kumwe ati basazwe n'umuryango wose barashize n'uwitwa ko yasigaye twamubonye nyabugogo ari indara afite dread ku mutwe cyuma cyaranyishe cyo twitaga ibikoresho ganja iki nararangiye urumvu mujugujugu banco ngo dorure ni umuhungu wa gasongo ariko imana ishimwe yanyuma ibyo bikomere ikampa kuyimenya ikongera ikanyubakamo icyizere no kuyiringira sini sheri alo na kubuze bamenya yadusuye reka muguhe bari kukumva bari akwibwirire so my love nanje narabimenye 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 eh kwabasuye turababura ariko turi ku chance umuntu se dad yo cyeme witwa dad n'ashatanu yizi cyongereza ndahabura ni ibintu byizanye dadi undi yari papa medi umwana wacu imfure twa pramedi ariko musigaye nitwa dadi turakwishimiye umuntu yitwa yagura muzi se yagwa ndamuzi turi kumwe kandi turayiva mu kiganiro ibaze n'ukuri ubu rwose umunsi umwe tuzaza kugusura tuje guhemba noneho turi kumwe na yago ni kariho kandi mbwira yago ngo yambi ndagusuhuje cyane bizumite nyimukomase ireshe se ireshe unezerewe cyane twabasuye turababura ariko mene minsi igiye ku uzi binatuzaniye toilette niwongere kuzisengera vuga tamena haleluya 14 tera haleluya 17 haleluya reka nzigutere nasimo yo kuzifunga subwo sheri reka mbe ngukubye bugiye ibindi ndabiguha nukuri aya sinzi kunana kandi shimira na madamu wanyu nyuma yo kunyomora ibikomere no kuyimenya no kuba umukozi wa ari naho nahuriye n'uyu mugabo akamba hafi kandi mami byica nakundiye bamenye nta munsi n'umwe ambwiraga ngo ntibishoboka iyo twaganiraga yamwe ati gerageza biremera birashoboka tujya muri studio mwabyumvishe nawe wanjanye mu bwa mbere nzanagingo uziko nkora ikiganiro se ubu nabihera y'amarango nkora ikiganiro bwa mbere kuri YouTube nta na telefone nkinagiraga reka nifite telefone ya karashami nkahita ncanya bugogo habwira umuntu ngo mvuye mu kiganiro kandi bumenye ko bagishyizeho shyiraho tureba ndi kote Eugene nirebe none Imana ishimwe kuvuga ngo amaranga mutume yo kuva aho ngaho urwo rugendo kuba mu mazu badusohora mu mazu nababwiyo n'abagamo yari fatanye na toilette ari icyumba na salon kugeraho Imana ikoresheje Sabio kwisimbi umuryango mugari we ungurira ikibanza Imana igenda ikore iki kibanza bakitugurira numvaga yuko ikibanza kirabonetse tuzaba twubaka Imana ikoresha abantu barubaka kuva muri fondasiyo shimira n'abayobozi b'akarere akanga kandi kubakamo baramfasha ba injeniyera ransura bapimira ikibanza abona uburyo zikwiriye kubakamo batugira inama ba micyango ubu nanjye ndi umwe mu bantu mu gihugu cy'u Rwanda bafite autorisation de bâtir cyakuzi nabihera he koko urwo rugendo kurusobanura bamenya ambwiye ngo aransura ndavuga n'inshuti yanjye n'inshuti ya madamu buriya aje kuduhemba arambwira ati we ndaza ku nyubako nkumva rero nk'umuntu mugenzi wanjye aje ku nyubako ariko nta kindi aje kuyireba uko bimeze numvaga rero biri we bitameze kure nanjye basigaye bamamagara nigeze nsengera ko nabona umuntu mpamagara nari mfite telefoni ishiramo umuriro ari ukumva radio no gucana gatoroshe none bamamagaye 7 mu kiganiro
Arukumva radio gusa no gucana iki agatoroshi urumva igashiramo umuriro ngasengera umuntu mpamagara rero ibi byose amaranga mutima kubona nishimye sinjya mbihisha yago na ibindi byongera bamenya ibyo ari byo byose kangohore wow mani shimwe gusa icyo kirahari niko namwita usaba ako ninanje bitangiye mwitanwe niga eh najaga ndi kumwe na ba Claude mu mugi yaza yambuze naragiye muri keke pare kwirira agahita ngatamya ngo ya niga aje se eh ngo pastor waragiye mwabusade mwatumwa ese ngo yibaraza kuzana ibicere tu naza kubona umwanya nuko ngo twahendaga tubaye ukomeye akubyumve kwa ngo najaga kwigisha ntuhagurisha CD y'umbi kugira ngo tuze kurya Neno kubuzima bwanjye yarabuzi ubundi nta muntu wagukopa CD nganazi gukora zibanike ibintu babaga afite amashini kuryo bashyiragamo CD 15 cyangwa 20 cyarimo neno nkamubwiye ati ahantu ngiye ntawe mwasezeranye ngakugurira weho fata ya yindi uyita unkoreramo copy wenda CD 25 gice cy'igikombe neno nibicamo nkabona bari kuzigura umve madamu wanjye ko twababaranye ubu kigiye mwarabanaga twarabanaga madamu wanjye akayitaza mu mugi n'amaguru agafata izo CD n'igihe yamuhaga n'ibiceri byatike akazinzanira ku rusengero aho nagiye kubwiriza akahita ayahagera akazi umudiyakoni ngo ni za pasiteri akahita urumva rero imana ndagira ngo utubwire icyizere bamenya kugiriye niyo nakagombye kubaza kino kibazo ariko reka nyikubaze ukeka ko agikomora kuki kugira ngo kugira icyo kizere ni amasengesho wasengaga kuko hari abo wagira ngo bakagutera utwatsi uko byamera kose hari igihe cyageze oya no mu rusengero nasengeraga negeraga umuntu agakikira ishakoje kavuga ati naso ku muntu akamubira ngo yese ashimwe mu roko ariko umva ko nta kintu cy'abandi njyanye amanuka gutye rero ibyo byari imibabaro nabo ntago banyangaga imana yari irimo inyigisha kugira ngo igizangirira neza uzabone n'icyo kuvuga nkomeza abari muri icyo gihe warumbaje ngo bamenya iki icyizere yakugiriye n'Imana yabikoze kugira ngo ubuzima bwisunike nawe ubimubaze sindu nakuri inyamirambo imihanda ariko nawe twari tuzi nawe twari duhuriye yari afite job ze nge mvuye ku mihanda ndakijijwe Naha nari impure nabamenye rika mbonye Imana imutera kunkunda kugira ngo abinzira tubone icyo tujya twirera hatwifashereza aracyari kuri telefone ariko mu gihe akiri kuri telefone ndagira ngo nsabe bari abahungu bayi baze hano banyemerere baze hano kabisa ugira ikintu ubavugaho numvise muri umuntu arajya yivuga avuga n'ibisibintu muze hano kabisa uwe amazina yitwa nde yitwa Dusenge Audrey Karimo Anch Iri sino ni irihe? Anje. Ufite imyaka ingahe? 20. Wavukiye wakuriye he? Nakuriye Kiruhura. Wowe ubuzima bwo ku muhanda wabwisanzemo ryari bwari ubuzima bumeze gute? Ni ubuzima bubi iyo natagira papa rwose ntabwo nari kubaho nabi nyine muri make. Reka n'abandi bigire hino batwibwire uwo amazina yawe waguma hano nta kibazo banyita niyo mugabo Jean Claude Agaseno Secret Agaseno ni Secret kaje gate eh Imana nanjye yaje kumindura amateka nyine mbambonye akazi muri company ubu nanjye ndi umusecret mbere warakoraga iki mbere mbere nta kintu nakoraga nta kazi nagiye mbere bitewe nyine urumva Imana yagendaga impindurira nabanje gucuza amakara abanyita akanyamakara hakuno nurumva yanzamuye mu ntera ubundi sekirite hanyuma ubuzima bwo ku muhanda nawe wabubayemo nabubayemo cyane rwose nk'imyaka nk'itanu ni iki ushobora kwibagirirwa mu buzima bwo mu muhanda ikintu wahuye nacyo kikakubabaza ukavuga uti iki kintu sinzakibagirwa ni ikintu ntazibagirwa yewe ntabwo nagiragaho kurya mu rumva ni ukuryama mu iteme mbese ukintu cyagutunga ugatunga mbese wagiye nko mu misozi gushakisha gutya ako dushima Imana ko twahuye n'uyu papa wacu uyu mubyeyi rwose adufashe neza umva gusa Imana igi guha umugisha amen tumusabe natwe ku Mana kuko rwose natwe ubu nta kibazo turiho tumeze neza ubuzima twari turimo mbere nubwo turimo ubu ngubu buratandukanye ubu tumeze neza reka tubishimire Imana umusaza nayo igira hino w'amazina yawe nitwa Nambaje Imana Jacques Agasirino ni Rohiti Wenu muhi kaje gute mpamvu kaje
no gukunda ibihinde cyane ya no kumukunda no kumukunda wowe ubuzima bwo kumuhanda niba warabayemo wabayemo igihe kinga niki niriye somo bwa gusige ese uyu munsi umwana ukiri ku muhanda ubu mwifuriza iki no kuvuga ngo ubuzima bwo kumuhanda nabo na ubundi mu rugo ni igisenyi nakuze ntazi papa na mama nkurira mu kigo cy'imfubyi ku gisenyi noneho ubuzima birakomera nyuma yo kuva muri icyo kigo cy'imfubyi ubuzima burakomera njya mu miryango biba ikibazo cyane tunaniranwa bitewe na nuko situation imeze nyuma yaho nzi I Kigali nzaharanya bugogo urumva nyine struggling noneho nza kumenyana muri bya bihe bya corona yaguma mu rugo ya mbere nibwo naje kumenyana ari umuvandimwe we niwe wampuje nawe turaba antekera yanjyanye iyo antekera utuntu ntujyana mu rugo n'abandi batipe twabanaga muri geto bikomeye ariko ntabwo byari byoroshye gusa amaranga mutima yaramfashe bitewe n'ibintu yarankoreye kwihangana biranga hari igihe umuntu akora ikintu bikakurenga kuva ubwo rero ibyo kurya birangiye yari yampaye nibwo yese nice nza turabana utangira kubana ubwo kugeza ubu gusa ndamushima ni Imana yaduhuje ntago navuga ngo ni ngiye ku giti cyanjye ariko ni Imana yaduhuje kugeza ubu rero turi kumwe no kuvuga ngo ubu ntago uzi papa ntago uzi mama ntago mbazi ariko imiryango Imana igenda imu muryango barapfuye cyangwa ni ukuburana nk'uko hari abana bagiye baburana n'ababyeyi bapfuye muri 94 nakuze ntabazi komera cyane aza icyo gihe n'uburani yabyibutsa amarira azinga ya yabonye ibiryo mbere yo kubiryararira gusa kubona ibiryo gusa amarira akayitaza shimye Imana yago Imana yamaye ibiryo ntumbaza aho bivu twebwe umufuka ubu abandi bari ku ishuri umufuka w'umuceri ntago turya icyumweru cyangwa iminsi itanu burangiye undi ari ukuntu ugenda ushira ukuntu ukabona kuri gushira twebwe rero umanuka gutyo kurya ugira ngo bawutoboye munsi turarya hari amasahani afite ibicumuro aba arambuye gutya amasahani yo mu rugo nta bisitaza ajya twebwe arafukuye urapakira ukanawe barebe nyine ugira ngo urabona ko barya icyuma ntari biri rwose rero dufitanye amateka reka n'uyabibye reka n'umusaza yegere imbere amazina yawe rero ni kwitonda Jacques kwitonda se oya urebye nditonda cyane binarenze ndese ngo ubeshye nditonda binarenze udusirime rero ni tubiri ni girafe cyangwa se joker iryo girafe nyine ni mu rugo barinyise abangaba bakoboye kubera ko ninjye wabasumba joker rero ryavuye ku bana nyine twabaga turi kumwe nabaga ndi guciringa nyine ciringa n'abana wenda tuvuge banywa ibiyobyabwenge abajura gutyo nyine kumva ko ahantu nakuriye ni mu muhima ni mu bakowe nawe urahazi ubwo rero nari big dira ubwo wazanaga akazigo yakarashe narakaguraga uri kumva rero ubwo nuko nguko nyine nagiye mura n'iki n'abakoboye ubwo ari nabwo nahise njya hehe iryiriya muri iwawe rehabilitaga jokeri nyine ehe jokeri ryo rantu ryaturutse n'ukuntu nyine nikataga nikataga nyine ushokeri sinzi niba umuzi wo kuyikarita nawe yakataga ahantu hose akina urusimbi ariko ngiye nakataga ahantu nyine ngiye kugura utuzigo niko twatwitaga amafaranga wagura gutwe tuzigo abo bayakuye he nari umu DJ nyine ubwo uri kumva ishuri narivuyemo nigira kwibera umu DJ ariko nyine bikajya byankabona ni ibiri kwanga barabyarabayemo benshi nyine bamenya ahantu yakoreraga nawe twajyaga niwo twaranguraga ubundi filime zo gucuruza nuko nyine iwana jokeri rero rituruka aho ngaho kubera ukuntu nikataga nyine nkava aha rimwe nkaba ndaha irindi nkaba ndaha nkatakata ngenda mbega uri wabona umugore wahukanye umugore wahukanye ni ukuvuga ngo abafite abana babiri afite imbaraga zidasanzwe abagenda yihuta niko nagendaga umwe bamufite mu mugongo undi mu kaboko ivarisi ku rutugu ni ukuvuga ngo iyo ageze ku kinogo aragitaruka akagitarutsana na wa wundi uri mu kaboko uri kumva nawe n'umuzigo rero nuko ufite umuzigo ku muhanda we wabayeho igihe kingana iki ku muhanda ho
ntago nigeze mpa ariko nabanye nabo gusa ariko mfite aho nta nkagenda mu gitondo ngava mu rugo mu gitondo ngagaruka ni mugoroba hanyuma ujya ku kiwanja wajyanywe gute byatewe n'iki nyine naguze ikintu naguze imashini ibingaro kubera ko nari menyere nyine kugura umupolisi wamfataga yari umwe n'ubundi yakumva nyine nk'igikondo bakavuga ati twahaye umuzigo Jacques we mu muhima tayari akaba yangezeho yanguyeho abanagiye igikondo yamaze kumfata inshuro zirenga eshanu ambabarira nyina ndekura bwa gatandatu turajya ku masi njya kwiga ariko nyine navuyeyo niko kuza kubana na pasiteri ubu turi kumwe nyine ubu ngubu ndi muri regeza ntaribe ubu ndi muri regeza ubu ngubu na fande niba ari no kureba iki kiganiro ndabizi ntiyagotwa ubu ndi muri regeza nta mizigo nawe bimenye ubu ntabyo imizigo umva ubu ngubu ni ukuvuga ngo nagize imyaka 20 ifunze sinongeye guhumeka namaraga iyo novaga nakabije mu gihugu namaraga amezi 2 ubundi andi mezi yose mwishene none mu gihe kingana iki umwaka n'igice urumva ari nk'agashya umva ni igitangaza kuri njye wubu kimwe kirenze umwaka umwe n'igice ndi muri regeza ntabe n'umunyerondo uraza ngo we reka reka nawe habe noneho nuramfatira n'agapfukamunwa reka reka ntawe ubu ndi muri regeza ku mwaka umwe n'igice maze mvuye iriya ugomba no gufata n'indi 10 rwose uri muri regeza imwe ya danje ubu ngubu ari mu bo ndi gushakira amaperime wow namushyize mu ishuri yiga previsoire arayibona yiga imodoka arayimenya ikizamini cyo kwa gatatu azagikora aratwara kavana n'icyangu na mu modoka ari tugiye wow urumva rero guhindura mufitanye amateka pastor igira hino bamenye nawe yagarutse aba bahungu mufitanye amateka ariko mbere yuko wenda nkomeza hagati yawe n'abamenya bano bahungu bawe mu kanya turimo tuvuga ku bijyanye n'ukuntu ngo uriya musore yabonye ibiryo ngakarira mvisha umutima umatera kugira ikintu nanjye nkorera abantu basore mbemereye imifuka 2 y'umuceri mbemereye n'imifuka 2 ya kawunga amen ako ubwo ko ntabumva yagwa n'umusaza no kuvana none ukanadusura home ukabizana home uririmba igihinde akakikuririmbira urumva ukaza mu rugo tukakumanukira imirongo ntacyo bitwaye rwose akaba ari hagati yacu nta safuriya pasiteri ihaba cyangwa iy'abana banjye twese turira ku meza imwe n'isafuriya imwe naho nuzi uzihangana usangire nta kibazo rwose turira aho ngaho kubitamo agahinde gatoya Kahona pyari he, kahona pyari he, tini vahe, hapuna he, isi hari he, kahona pyari he. Ubwo kumubaza ngo junior azas ni junior harya ninde kizigenza azasohora iyi kugira ngo barayanditse bari kumwe buri muntu ni mirongo yitwa wow narimvuze ngo bamenyeragarutse kino kibazo rekanye kubaza ikizere cyatumye wumva wakumva pastor Theogene muri ibyo bihe bigoye bibi ukamugirira ikizere ukajya umukopa akagenda uvuga uti yaza taza ubwo nyine nuko nguko icyo kizere wagikuye kuki ubundi ugomba kuramona ku maso ye sizi musanze zikunda gukora urebye maso y'umuntu kuvuga turi umuntu byanze bikunze afite umutima pastor yari afite ibintu byinshi ashobora gukora mu kiriya gihe kiriya myaka ya mbere hari ibintu byinshi byo gukora sibyo wenda mu kino gihe bisigaye byaragabanyutse hari hari utuzu twinshi barimo bakoraga mu mujyi ari abakomisiyoneri byari ibintu byinshi yaza kubera ati ngiye mfasha muri ibi ngibi ariko byaranunguraga igihe yaza agashonje akambwiye ati mwana ndanashonje meze nabi ngo ariko ubu ngubu hari igiterane ngiye kujyamo byanze bikunze nshobora gukuramo 2
urumva nimba sedere gushaga igihumbi twayikoreraga 700 we sede afataga 300 ubwo umugabo wazuza igihumbi na sede zigeza kujya murenye yabagagize yashyiramo gatike nyine ku munsi acyuraga nk'amafaranga make nta turi umugabo reka mufashe wende ejo ntago mbizi ikintu bimeze wasanga ejo byiza cyane kuruta ibya kano kandi mbona ko nange narafashijwe rero mukuba narafashwe n'abantu barangiye batanzi naravuze ati nange ka ntangire mfashe ndebe ko byakunda kandi yarafite n'icyizere n'uzo umuntu uza umusore yafite n'imyaka mike gihe akamyango yarabyaye noneho ujyango yaramaze kugira ngo yazaga hetse umwana nawo kumusigira nta mukozi noneho nkaje yaratwite ahubwo yaratwite icyo yaratwite icyo gihe nawe yamubwiye ati umugabo abayifite nibazo bye abana afite akadamu keza kandi dore karatwite ubwo nawe marashaka amafaranga byanze kujya kwa muganga n'ibiki rekamufashe ndebe kwa n'igihe byajyaga azambwiye ngo pastor yangana uzanyishyure noneho ubwo nabaga nanjye nambonye umuzigo nabonye mu mugi nakubita umuzigo gashiduka nkuriyemo nk'ibihumbi ijana ubwo natangira ku blessing abandi barahwata ibyanze ibihumbi ijana ubwo niri ko mind yange iteye kimwe cya kabiri cy'ibintu nakoreye kigomba kugenda naho ati pastor zaze mwana kare gakombe ka sedera zakagukorera nari bizagenda ugurisha tu wende uzagaruka ugura ikindi gihe nuko nguko namubonye mu kizere namubonyemo nuko yamara akoreye imana pana pirata y'umuntu yo katubwa ati buraga yamara akoreye imana afite injuga impamvu murabonaga yarafite bibiliya ataranaye memoriza bibiliya akajyaza nimo namukorera sede agicipa cyako cyapfaye tugomba kubaninga imwe imwe kuba afite bibiliya no kashwe hari ari meza hepfo akwisupapura uyu murongo ngo neza akabika ngo nabanze ku ruhande arakweza abonye undi ni 30 ndigishwera nkabona nyine we afitiye arashaka kumenya cyane ati umuntu wa mama amafaranga none yajya no kwigana ibintu by'iyoka bana akabimenya akagira gute akabimenya amara kubimenya none akazamuka kandi neza byaranshimije rero kumubona ari umupasteur neza ubu aza no kunshimisha ngo kimisagara bamuhaye ahantu naho agomba kujya kuyobora avuga ati ibintu byaciye pasteur kwabonyana inama agiye gushumba aho byanze bikunze ibintu byaciye imana amaze kumona icyizere icyizere amubonyemo n'imana yarakibonye nta kindi kintu cyinshi we yarafite icyizere nanjye nakimugiriye nkajya mukopa n'ibitari byanjye ibyo ntabwo byabaga ari ibyo nyiramuhaga byabaga ari ibya boss ajya arabimuhaga ngo kuki batakwishye araje bizanye ni pasteur ariko ubu se ntabwo tujya kubona abakiriya mu kanya hagiye tubaga twakoreye nka miliyoni ku munsi ariko nafashaga pasteur nanjye nkoreye ibihumbi 70 Nyana kwa kibumbi 70 ariko kwezi kujya gusha afite nka 500 uje mukoreye abaje bakamwanga ngo dukoreye CD bakangabanda ngo byegeze ku cyatanu munara nakora ritanze sinazaga ku aronga ku rurembo rwa Nyarugenge nkaza EDPR abantu muri EDPR hafi bose rabakora makuru ari kiragi umunsi wenza no kugira njoreza no hirixi nayipaki nigeze upakira Alex nyohereje goma kwegoma ntago bagiye byimbo byinshi bibani ko twavaringaga amasede tukashyira amafoto no makava rero nigeze kubikora naho ugasanga no sede nyishyize ku gihumbi za turasa pastor yakungutse ninge wazungukaga ko boss we yabaga 700 igihe cyose ugasanga turasa nzi ko yari yasedukaga mu kumunsi umwe nakorese nkani nabayo neza kumva nyine umurembaga 70 ari la fantastique akarira no muri hariya kandi fantastique poragoraga 5 muri macyanyarwanda ngo nari umushara boss ya membaga minsi atarombwa nawo maze blessing z'Imana zigatangira kunkorera nuko nguko reka pasta yigire hino turimo turasoza kubera ko ndabona tuzagira ibiganiro byinshi tuzakorana namwe ndetse n'aba bahungu bawe kuko tuzagaruka hano inzu yaruzuye tuzagaruka tuje gushimira abantu bagiye kugira ibyo bakora kugira ngo bino birahure bigurwe kandi ndabizi ko biri bukorwe ndifuza ko n'agaparafu turashyiraho nimero kuri kino kiganiro nge nzi neza neza ko pastor azampamagara ambwira ati aravuze ngo ibya parafu pe ni byiza ariko nge cyo nkeneye ni ibirahure oya nakubwiye ngo nuzagira mukajya musaba ibintu bike musabe byinshi kuko muzahabwa ibirahure bijyeho ninjire na parafo yinzinga nuko nguko ari gishobora kujya gutera kabare bakakumva ku kindi cyumba ko ni nini ugasanga nshema inyende ngo yariye pasta akaguru turabona turakeye ko ibintu birahuriye kino kiganiro kujya feye imwe ba umufundi yarambariye asanga azajyamo feye 10 noneho iyi feye imwe igura 80,000 urumva ko ni 180,000 rero na mastike ni iki na transport nuzabishyiramo byahagaze 979
kuba ifunze birahore rero nizeye imana ni miliyoni imwe miliyoni imwe kandi ntiri bubure igihumbi cy'idolari ntiri bubure igihumbi cy'idolari miliyoni imwe ntiri bubure kuri Yago TV show kandi biranashoboka ko umuntu umwe yaza agahita yitanga akavuga ati ngiye iyo miliyoni ndayohereza ikingenzi no gushyiraho nimero nimero kuri kino kiganiro murayisangaho hasi murayisanga kuri script kabisa aho ngaho muri comment section no kuri description murayisangaho ibaruye nizeye ko ibaruye kuri Théogène niyo shuti Théogène turayishyiraho nzi neza ko muza kugira icyo mukora kandi tuzagaruka dupfukama imbere hano aha mubona dushima imana ko byakozwe dushima imana ko hari umugisha waturutse kuri Yago TV show ukaba kuri Pastor Théogène kandi nzi neza ko bizakorwa turimo turasoza ariko ndifuza ko bamenya agira ikibazo kimwe cyangwa bibiri akumbariza kuko nubwo muziranye muri ayo mateka yose hari ibintu byinshi azi twebwe tutazi hari ibintu byinshi uzi kuri bamenya twebwe tutazi nawe uramumbariza ikibazo kimwe cyangwa bibiri ubundi mudusezerera bari badukurikiye dushyira akadomo kibazo cya mbere wabitekereje ute nico nta n'ikindi nkubaza dusanzwe turi inshuti naguhamagara nkakubwira ko nakuyeho ibyo wabikora pe umpamagara umbwira ngo urasura nahitaga numva ko ari mu rugo uri busure mu rugo kumva ugiye kugura toilette uzanye sima byakuje mu gute ubundi nagiye mbona ibiganiro kuri YouTube agiye gukora zitandukanye aho inzu bayamaze gushaka amabati meruka ari ibyondo hamwe na hamwe itaragira ushyiraho turi utuntu ejo bundi narebye ikiganiro cyane nakoranye na Gerard mbona tumuntu agenda kuvuga ukeneye dutuwarete two kwicaraho nabonaga n'akaguru kavunitse nabatireka nshaka ikintu nazakorera pasiteri rero ni umwe mu byo byanjemo kuko mfite byinshi twanyuranyemo abantu bagomba kubimenya ntago ari uko nje kwa pasiteri nanjye ndakodesha ariko pasiteri we ari mu nzira z'iterambere z'ikintu bashaka kugeraho nanjye ejo bundi ndagitegura gishobora kuba cyacamo navuze ati muri bike mfite bitegura ibyo nzageraho reka mbanze mbizane pasiteri kano kanya abanze akure ko ndabizi imino minsi n'amatoromo murabona pe byarangiye nabaye n'umuvolontaire singihembwa ntabwo gihembwa nabo abantu baranakubiswa imino minsi umuntu wakaba abakristo amaturo rwose ntihatari urumva rero byinshi birimo abantu barimo barabona amafaranga wenda muri kino gihe ko icyorezo iyo kije ntabwo gihitana bose ni ukuvuga ngo nabo bashaka icyo bakora kandi ikindi cya kabiri cyatumye imigira kumva ko nabikora cyane uvuze ko minunzu bazaba ari mu cyumba cy'amasengesho ndetse unagishyiriramo ubona hano bazajya bogeya n'ibiki naravuze ati basi kimwe muri inunzu yawe hazajya harimo akamanyu gato k'umuntu uje gusenga kavuga ati inunzu imba yiciye muri tuwete nciyemo niyo mu nyamasengesho yaje gusenga rero n'umuntu uza wenda uzagufasha gushyiramo ibirahuri n'iki azamenya ko iyi nzu ayifashije mu bice bibiri kuba pasiteri agiye kuyituramo cyangwa se ari urusengero hari abandi bazaruhukiramo nibyo ngibyo byatumye kandi nta kindi kibazo nakubaza ariko se ikindi umbona bwa mbere kuri televiziyo oya wari wabyibushye icyo cyogina umeruka ndi muhere uri muhere wari unanutse bya hatari ariko ujye ugira udufoto twa zamani ndagafite ndakabonye kubukwe kubukwe uru ruzingo ariko nari keza nari keza urumva rero ndishimye cyane nicyo ngicyo ku televiziyo agaragara neza wari muri yigisha neza nawe muri yigisha ufite icyizere cy'ibyo uri muri yigisha ok nanjye ikibazo nakubaza cya mbere kuri ubu ngubu ibihe biba binyuzemo ubuzahuke ndimo ndabona muri gusezera kuko witeguye ubuzahuke ndimo ndagusezera ubu ngubu ufite icyizere kingana iki cy'ejo hazaza ibyo nanyuzemo binyubakira icyizere cy'ejo hazaza bitewe n'aho ngeze ni icyizere kigali nanjye ihishurirwa rwanjye ry'ejo ngifitiye amatsiko gusa ijambo rimwe aho imana ingeze sinshobora kwibagirwa navuye nge ndaza kurenza ibibazo ndakubaza n'icya gatatu icya kabiri ujye utekereza kuzashinga urusengero rwawe oya ntabyo ntekereza kubera iki kubera iki kubera ko mfite aho nkorera kandi ntibimbuza kuvuga ubu butumwa kuko misiyo yanjye niyo guhindurira benshi kugukiranuka nkabohereza ku nsengero numva ari wo muhamagaro wanjye gusanga ba bana ku mihanda nk'uyu namusanze ku kiwanje urumva rero iyo niyo misiyo yanjye Pawulo yari afite misiyo y'ivugabutumwa akamanuka
akajya kubwiriza abantu. Okay. Pastor Togene iyo yinjiye ku rurembo rwa rwo rwose cyangwa se ku rusengero rwo rwose ugatera intambwe ukabona abantu bavugije induru Pastor Winiga rinjiye wiyumvute. Wiyumvute mu bantu bagiye kugufana. Leka mbivuge uko nge ibice bibiri impamvu ituye mu bazo kibazo nubwo uri pastor ufite ibice bibiri ufite igice cy'abafana ufite igice cy'abakristo hamwe abantu bagufana Biniga baraho ngo n'abana bo ku muhanda baragufana n'abasiramu baragufana ababonye bayaho ngo pastor Biniga bite n'imirongo muri yigisha ubundi wiyumvute ya pastor umwe avuyeho undi akavaho nayo bakakurarika nawe ukajyaho iyo muratambuka ubu ngubu ningenda abaye niga noneho imana izagufasha ngire neza nongere ngende ngende wemwe ubu siko ngende iyo muragenda kuri ugiye hejuru bya bimeze kubwiriza nibuka ibintu bibiri icya mbere nibuka ubuzima bwanjye bwa kera aho Dawidi byamurenze yibutse ko yabaga mu ishyamba amaze kuba umwami ngarabyina umwitero urindaho umuvaho kwanga iyo bavuze ngo pastor Théogène bikunda kumbaho cyane nuri hanze ahagarara mu madirishya akaza kureba niwe se koko navuga wenda niyo navuga ngo Yesu ashimwe bahita bumva ko ijwi ari njyewe micyambe rero niba kubuzima bwanjye bwa kera icya kabiri mita nsenga mu mutima navuga ngo mana izina ryawe rihabwa icyo wenda akahari abantu bajye bakunda kunkurikira iyo ntangiye kwigisha ngasobanure nubwo kajya akamba mutima njya nkunda kuvuga ngo mureke twese dufatanye dukomere Imana amashyi kubera iki byibuze Imana irebe guca bugufi kwanjye ya mashyi bankomeye banyakira nuri kunyakira rimwe amarangamutima akamurenga twagize umugisha kubana n'umukozi w'Imana twaramuraritse tubona aratwemereye kandi nge mba numva ari ibisanzwe none nagera kuruhimbi nakwibuka ya mashyi bankomeye nimwe nkarambika mikoro hasi nkavuga ngo twese dufatanye dukomere Imana mashyi kandi atari uburyajya bimvuye ku mutima ari igihugu kimwe nagiyemo banteguriye inzu ndi burye nagomba kumara mic imwe ndi muri ryo vuga buto muri icyo gihugu babaga bateguye iyo nzu nari mfite protocole y'imodokari eshatu hagati imwe imbere ndi nyuma nageraga ku rusengero kuri iryo tero ndi kwigishaho umu protocole wafunguraga umuryango ntago ari we wanyinjizaga mu rusengero agenda na bibiliya yahitaga bihereza unyinjiza mu rusengero nawe akantambukana sinicaraga mu rusengero nahageraga mpita mpagara ku ruhimbi kuko ngo ni ibintu babaga barateguye cyangwa bateguraga iyo protocole ninjiraga habura iminota nk'itanu ngo mbwirize bari kurambi kandi nangiza kwigisha nabwo ya protocole direct muri za modoka zinyuruka noneho nageraga muri iyo nzu rero nagombaga kujya nakwinjira muri icyo cyumba ari perezida muri make muri icyo cyumba bamaze kumwe ati mugire ijoro ryiza mushumba itapu uzi ko hari itapu ukandagiraho ukajya ubura ikirenge ibirimo utuma tura hasi ukajya ubuka ukabura noneho hari igitanda ugeraho ukabura ku mutwe no ku maguru mbese ugasenga ati mana fasha unyereka ko ndyama naryama ncuramye naryama ncuramye naho ubundi waryama ncuramye kubera guca bugufi cyacyubahira Imana yiri abantu biriwe bana avuga ati byibuze reka ndare kuri iyi tapi senga Imana ejo Imana izongera ibane nanjye cyakoza mu gusoza nabwiye Imana ngo Mana ndagushimira ko abanye nanjye nzataha ejo ntagenda ntakiryamyeho nyirara ariko ni geste imwe kandi y'amarangamutima Imana ibone ko naciye bugufi cyacyubahiro bampaye ntagisubiza Imana kandi umwanuzi Mika niko yahanuye arivuga ngo yewe mwana w'umuntu we dore icyo Uwiteka gushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana wicisha bugufi sinumva ko ari ubwenge bungejeje aha sinumva ko ari tekinike zindi ni umugambi w'Imana wasohoye kuri njye amina amina urumva rero nuko nkuko bimeze mu kanya yago azadufasha soze yago
Ndansubiza mu itangazamakuru ngo nusoze. Ibazo bya pastor amaye uburenganzira ngo nsubiye mu mwuga. Rero abantu bakurikiye ya Go TV Show mwakoze abandi bazi yuko bazagira kwitanga gukomeye nimero za pastor Theo ziri munsi hanga munsi y'video muzabona no muri comment muzazibona cyangwa muzazibona kuri notification mugenzi aba nayikoreye hotspot kuri ngewe kuri bamenya series ikindi kintu nababwira muganda ukiri witeka mukiriho kuko ejo bundi hari uzabura n'ubushobozi bwo kuyibwira hari uzayibwira uyibwira mu bwonko wabuze kunivugira ku muntu yivuga ikiriho uyibwiye nabandi mu gihe uzabuze kuvuga uzabura kunibwira abandi babwiye n'ukuntu yagukoreye nimba rero Imana gukore kano kanya kigerageze ugikoremo wongere ukorere kuri murayikorera kuri ubu ngubu ngewe nemera yuko igihe cyose muri umukozi w'Imana bagomba guhabwa nanye ndimo bemera ko nguko kuko abafite umwanya we uko barimo arabafasha kugira ngo mumenye Imana ndetse n'abagomba guhabwa izo blessing mwabonye ndetse abanabasengera rero abantu bakurikiye ya Gotif Show Pastor Theo wakoze gukunda Imana nakuzaniye ubaye nawe wazijyana bakaze gusubiza bako batendukaye tuzikeneye zundi abakurikiye ya Gotif Show kandi ikindi kikwereka yuko waje uri muri gahunda y'Imana nuko waje nta zindi ndabona surprise wankore wagombaga nazibonye kwa Gerard yuko utarazibona gusa mu kimwe Imana y'amahoro iguha umugisha mwinshi kandi Imana nkuko twatanye tuba kari Imana izirikana izahora ibizirika umwanya wawe yago umwanya we yatanze rekangarikira Imana y'amahoro iba umugisha amen amen ntakundi rero ni ya Go TV Show amaye mwanya wo kugira ngo nanjye mbe umunyamakuru wo kuyagwa gato wabaza manikira kabande kibibazo na kinyi twabwira rero tuwe mu buzima dukunze kugira ngo tuzabone neza cyane kuko yagwa nya numva akunda kuvuga ngo I live the life I love I love the life I live urumva rero tuwe mu buzima kwego dukunze kandi tunishimiye byinde neza cyane witeka Imana ibaho umugisha kandi umusanzu wanyu urakenewe ntabwo ndimo ndabuhatiriza ntabwo ndimo ndagira ngo muzawutange ariko nimbuze ukuri umukristo usenya mu rurembo ubonye rwose pfa kubusenga gusoma Kristo kore igitangaza kuri Pastor Theogene mu kwa kabiri nyige ature no muri jaridemo kwa kabiri yigemo mukoreremo nimba uzi ko ufite kenkayo uri mu gakinjiro nimba uzi ko uri muri atura kano kanya kore ibitangaza naho mbwiye ati ngwino ufata ibirahuri no mu rugo nimba uzi ko uri mu diaspora gerageza umwohereza amadolari 50 tuende tuyasaranganya paka igihe bino bintu bibigiye ntagashaka byinshi nawe nk'umukozi w'Imana nibirahuri gusa gata yimuka by'amakaro n'ibindi bizabiza nyuma n'agasimu bagashyiramo akabamo kandi mukomeze Imana ibaho umugisha nimba urakora business Imana yikube inshuro zirenze ibihumbi murakoze cyane ya Go TV Show I live the life I love the life I live.